Ikaze cyane nkuko bisanzwe hano ni kuri The Fina Topic. Wakoze kubana natwe, komeza kugira ibihe byiza kandi ugubwe neza. Nkuko bisanzwe rero tubagezaho ibisobanuro by'amazina, aho yavuye, inkomoko yawo ndetse na nyirayo, imyitwarire abafite. Rero niba ari ubwa mbere ubanye natwe, jya aho hasi kandi subscribe, ukomeze kubana natwe no kudukurikirana, kandi ukande no kuri iyo nzogera kugira ngo uko tuzadushyiraho abari kuzajya ubibona. Ndetse kandi ntabwo ari amazina gusa, tuzatugaruka no ku bindi byinshi tuzaba twabateguriye mu bihe biza. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku izina Lilian cyangwa se Lilian cyangwa se Liliana cyangwa se Lili, byose ni izina bigendana ariko rigiye rifitanye impine zabyo. Lilian ni izina ry'Icyongereza ariko rifite inkomoko y'Ikilatini, ryavuye ku rurabo ruzwi cyane. Ni izina ry'abakobwa kuri ubu riri mu mazina ijana ya mbere muri Leta Zunze Ubumwe. Abantu benshi barimenye kuri Lily Adrian muri seri yitwa How I Met Your Mother, bisobanuye ngo uko nahuye na mama wawe. Lilian risobanura ururabo rwiza. Lilian ntabwo akunda gukoreshwa, akunda kuba yakikoresha cyangwa se kwiyobora, kuko ubwe afite ibitekerezo byinshi atashobora gusohora. Lilian afite imitekerereze yihuse kandi ibyo bituma yakora akazi ako ariko kose kandi akagakora neza. Lilian avugira aho waba umubabaje ahita abikubwira, ntiyihishira. Lilian uko agaragara cyangwa se uko abantu bamubona si ko ari kenshi. Rimwe na rimwe anatangazwa cyane n'ukuntu abantu bamufata uko atari, bitewe wenda n'ibyo yavuze cyangwa se n'uko yitwaye, ariko mu by'ukuri mo imbere atari ko ameze. Lilian kubera gukunda ibintu biri ku murongo, mu mwanya wo kukubwira abantu ngo bamufashe warabyikorera, ntabwo ushobora kumwumva yakubwiye ngo umufashe, we yikoreye ibintu bye kubera akanyurwa n'uko yabyikoreye. Lilian biramugora cyane kugaragaza amarangamutima ye, kuko bisaba umuntu we wa hafi kumenya umutima we n'uko ameze. Lilian akundwa cyane n'abahungu. Lilian yambara neza kandi ni mwiza, afite imiterere itangaje. Uwo ni Lilian twagarutseho uyu munsi. Niba nawe ushaka ko tugusobanuye izina, jya aho hasi uritubwire. Wakoze kubana natwe kuri The Fina Topic, naho ubutaha.